APR FC Police FC zahawe uburenganzira na Ferwafa muri lisansi yo kwitabira imikino ya CAF ni Champions League ndetse na Confederations Cup byangombwa bakaba bamaze kubibona ubwo kuri APR biroroshye no gutanga iyi round ya mbere iba yoroshye icya mbere iba yoroshye kuri stade usibye ko niyo yabitoroshye kuri stade dufite amahoro ari kuri level ya FIFA ni kategori yo hejuru ubu rero iyi round yo hasi ibanza ari Kigali Pele wayitanga ari Huye wayitanga EDAR kuri kategori Kigali Pele bayemewe iyo ubwo kafi itamo muri stade zemewe kuri iyo kategori yo hasi ubwo rero APR yifite n'ikipe y'abagore nta gikomeye cyagombaga kubagonga hanyuma polisi yo cyari ikibazo cy'ikipe y'abagore byarangiye batanze APR ko ari iyo kipe bakorana y'abari n'abategarugori ubundi bahabwa ibyangombwa nabyo na byarageje kubibaza bambwira ko ngo byemewe kuba ushobora kugura ikipe ntabwo ari ngombwa kugura ikipe ushobora kugura ikipe ako ushobora no kugaragaza ko ukorana n'ikipe ukorana gishobora no kuba ari ikigo cy'ishuri uhe ibikoresho ufasha mu rwego ariko barabeshye babikoze kubera bibaye kuko ntabwo polisi yakoranaga na APR yako na komurugo ntabwo bya kandi rero gusa ni ibintu n'abandi bakwiye kugiraho nibuje mu kiciro cya mbere uri muri championat ukajya mu gikombe cy'amahoro ni uko uri umukandida kuri icyo kintu ntabwo waje gutembera ntabwo waje guherekeza ni ugutangira kwitegura ko ugomba umunsi umwe cyangwa uwundi ushobora kuzagarira igihugu aho ni kubarwa amakarepa ariko noneho na federasiyo ikwiriye kureba uburyo ishyira ubukana kuri iki kintu ubwo bo barabitanze ndetse na Ferwafa ihita ibaha uburenganzira na Rayon Sports y'abari n'abategarugori nayo ubwo burenganzira ndumva yarabuhawe reka tujye noneho kuri Tapi Vert biteguye gute duhere mu ikipe ya APR niyo izajya muri Champions League iyi irakataje mu kugura abakinnyi cyane cyane ku rwego mpuzamahanga uwitwa Aliune Swane ku munsi w'ejo kwa gatatu nibwo yatangiye imyitozo ndetse n'uyu munsi yakoze wowe yajaje uyu ni myugariro w'umunyasenegali wakinaga ikipe ya Aljaraf ntabwo APR yari yamutangaza ariko bisa nkaho byarangiye ntabwo wahaguruka muri Aljaraf bandike ziriya nkuru zose mutararangizanyije bararangizanyije amaze gukora imyitozo ibiri ubwo bashobora kuzamujyana nako ntabwo ari bashobora bazamujyana muri sekafuse ubuse azongera asaba uruhushya rwo gusubira iwabo nyeka kwirira ni dosiye isa nk'aho yarangiye yahagurutse yararangiye gusa wenda ni akantu gato kabura ariko ntabwo kuko tujye twumvikana hari ibihugu biba biri porofesiyoneri nka Senegal kuzamuka muri biriya bihugu by'abarabu za Maroc za Algeria za Tunisie ntabwo yabaje muri test ntabwo aje muri test ntabwo ahagurutse impapuro zituzuye n'ibintu muri porofesiyoneri ubwo ngubwo yatangiye imyitozo hanyuma ashobora kuza kongerwaho umunyegana Richmond Lee Lamptey uyu nguyu mu ijoro ryakeye nibwo mu gicuku nibwo yasesekaye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe nawe n'undi mukinnyi mu busatirizi ku icumi cyangwa se ku munani ariko cyane cyane ku munani wiyongereye mu ikipe ya APR Football Club kugira ngo nawe azabafashe yakiniraga ikipe ya Asante Kotoko uyu nawe kuba yaje nuko byarangiye iri joro rero APR itegereje nta gihindutse APR itegereje barimo Seydou Daouda Yassif uyu nguyu nawe avuye muri Ghana ndetse n'uyu musore uvuye muri Mauritania witwa Mamadou Sy abo bose barategerejwe mu ikipe ya APR cyumvikana nuko umubare w'abanyamahanga ugiye kongera uzamuke ntabwo APR yagura gutya kuko irangije APR ifite nzira ariko ubundi aha ngaha barimo biterwa n'ubundi Champions League nta mubare w'abanyamahanga ujyaho ariko nanone ngiye nkavuga nti ntibakaza ari abakinnyi ba Champions League gusa ngo byange APR ihita ibirukana cyangwa se ihita ihindura ivuge ngo babandi batarengeje 20 twari twarafashe reka noneho twongere dufate abakuru kuko ubushize bari bafashe abakuru ngo bafite experience ariko ikigaragara ni uko ubu bose bisa nk'aho ntawe bagifite muri projet usibye wenda nka Pavel Nzira
na nkeka ko tutagiranye hari nabandi baracyaza nkeka ko tutagiranya projet yarangiye ni wa peri biri mu ngu projet peri mu ngu munishye ni projet imyaka itatu sindeganya rero ko kubona ariko nanone bahise basandaza ikibye ngewe icyo mvuga nuko nta projet yigeze ibare irisisa bo haje aperi ibyabanyarwanda abanyamahanga ibibaye imishuro nyinshi na za 97 igihe cy'abamasudi bava ngo bagiye gukinisha abasirikare gusa nabo barahinduye nyuma yaho barongera basubira mu banyamahanga nyuma yaho baravuga batireka tubihindure bibiri na cumi na rimwe gutyo babimazemo imyaka icumi barahinduye bazanye abanyamahanga baravuga ngo reka turebe abanyamahanga bageze mu matsinda bayakinnye abo batadiyo Rwanda abo bashibubu nibo bazadufasha umwaka umwe kandi bari babasinyishije ibiri bahise babihindura uyu mwaka none bafite intera ivuga ngo nabakinnye bato kuko abakinnye ya peri miza n'abari muri 23 24 abenshi nabakinnye bato tubaha imyaka itatu ngiye bucyo mvuga nuko nta proje yindi yigeze ireyisisa ya mbere ndavuga nti bihe igihe ntibajye kuvuga ngo Champions League bavuyemo rugikubita batewe byinshi ngo reka twongere duhindure wenda ngo tusubire no ku banyarwanda EDR tuzanye abanyamahanga nibwo turiye bitandatu kandi abanyarwanda bari bihagazeho kuri za Berkane dukinisha barage barimo bakomanga hafi amatsinda ikintu kigaragara na perifite ikintu cyo gushaka ariko izirinde kwihuta yayobye tobe kuyoba niki no kujya muri ya proje itari idakamuye ejo yagera mu ikongere kagira gutigatsikira kagaruka inyuma gusa ikintu kigaragara nuko none proje afite ubu ari imyaka itatu umutoza ari imyaka itatu abakinnyi bakiri bato batarije imyaka 23 n'itanu sibyo urabona ko none afite un proje wakwita e macro a long terme kiri cy'imyaka itatu ndacyaba ko kiremereye gusa no chairman wa APR yavugaga ejo bwo aho hantu ahamyeka ko ni bagira icyo twita amatabula kwikira mu munsi ku munsi evaluation zikwikira mu munsi ku munsi ariko za zindi zitikira gita za zindi zo kuvuga ngo reka tube tumwe reka no izi evaluation zigomba kuba ziremereye zishaririye nkeka ko mu myaka itatu bihaye APR ishobora kuzaba ifite aho yigejeje ihagije n'igihugu kuko niba peri igeze hari hejuru tuzatugire tujye kuva ku mubare wa yakipe za kipe ebyiri ziba represente ahubwo ashobora kongeramo n'indi imwe cyangwa ebyiri zaherekezwa za zindi kubera grade aperi za bimaze kugeraho muri competition africaine rero icyo twavuga ni kimwe reka dukurikirane dukomeze tubirebere hafi ariko kandi dutange n'inama ubashe kubona inama itange hari ukwitanga no kuyumva ariko abantu ntibikagendere ku marangamutima amarangamutima bari mu bitsinda harakani kano wakomujeho tise umubare w'abanyarwanda buri giye kwiyongera muri kubida w'abanyamahanga muri kubida afrique ho nta kibazo bashatse na 11 bose w'abanyamahanga ariko noneho sina match nyinshi sina match zizamuye umukino ariko rero bageze nko mu matsinda niho abarimo match ibintu bizakomerera ni muri championnat izo bifite abanyamahanga bari limite noneho ikintu kizakurikiraho ni gestion y'abakinnyi ukiniye umunsi n'ukine ejo kugira ngo wabakinnyi wagume kuri memento ituma ko igihe cyose ajya muri competition niho bamwe bazatangira kwinuba basabye gusesa amasezerano kubasha kujira iyo personnel ni handi ndadakina kandi baramuza yundi akina azatanya kuvuga ati jye mundike ngende kuko abakinnyi bazanye n'abakinnyi ba calibre si ya yindi y'ababandi twabonye ubushize baje birukana ni wa wundi ushobora kuvuga ati jye tandoje zanjye ni yano ndimo ndategiye mureke ngende nta n'ikikwemeza ko muri close zabo nabo zibaproteja bitarimo tandoje ntabwo zabura ntabwo umuntu yava muri senegal atashyizemo izo close ni ukuba rero ashobora kuza ejo bagasanga wenda petitire ibyo bamuteganyije ibyo bamutegereje bose ibyo babonye kuko iyo babukina tumaze kumenyana no mu rwanda baza tukakira indabyo zigacibwa abakobwa bakabyira bakadefira bakajya kumwakira yagera mu kibuga tukabura ko wa muntu twari twakiriye ndibuka umugabo uherutse kuza muri iyo siporo
baramwakiraga afite ibitugu ari umusore tuti niwe mukiri munini uje mu Rwanda w'umusore wari wambaye isengeri wari wambaye isengeri meze nk'umubosi nk'umubosi ageze mu kibuga twaramubuze twizere ko nawe agatari kuzagira ntacyo yagezemo ntacyo ubwo rero ni ukuvuga ibi byose ni ibintu byo kugera umuntu agira gute yitega nitegura akabyitega kandi ukanabyitegura polisi nayo reka duhite tunayijyanirana n'ubundi nayo nicyo kimwe ni polisi ubu ngubu ikomeje kwitegura iryo rushanwa rya sekafa ariko nayo umuntu yibaza ngo usibye muri iyi mikino mpuzamahanga sekafa ndetse na confederation cup ubundi yo izakina gute ubu bongeye gusubira kuri omborenga nubwo bamwe batamushaka abandi bamwifuza ariko bamugiyeho kubera ikibazo cy'abanyamahanga ubwo polisi omborenga wenda niwe wabuzanye balance mu bakinnyi 11 yukurikije uko polisi yumva izapangwa ariko ubundi mu bakinnyi 11 kuvuga ngo harimo umunyarwanda byibuze uri ku rwego rwo hejuru byago mu izamu harimo Rukundo Onesime kabiri bazahagana umunyamahanga kuko ubu hasigaye ishami karuno uriya mwana wenyine ubwo rero omborenga we munezerewe kuri omborenga yabo wa mbere cyane cyane ko atari karuno akaba bazana umunyamahanga impamvu bari gukuba cyane kuri omborenga ni ukugira ngo birinde ko no kuri kabiri bazana umunyamahanga ako byose bigaruka no handi no guhubuka none se nka Senjobe wambwira ko bamuguriye iki n'ubu ntaraza ariko Senjobe waguze Christian ntaguhagije ariko ari ikindi kintu kuki wazana Senjobe na Christian Cercle akajya kwica ubwo muri axe bazazana umunyamahanga Cercle ya polisi ni ukuvuga ameza polisi ya deba icyo nishaka kuvuga abahose bari baricara bakadeba bakavuga bati uyu tube tumuretse niyo mpamvu nigeze nk'umuzaho ni umutoza amashami uyu mwaka afite akazi karemereye cyane kuko hari igihe abandi bazamara kwagize ibyo bavuga ngo barangije akazi kandi ubwo ibibazo byo byabaye byinshi ni ukuvuga ko wagiye kuri cyane kintu nk'uko tugikomeje muri apire kujera abo bakinnyi erega n'abakinnyi b'abanyarwanda uko bamaze kumera umukinnyi w'umuntu asigaye aza akakubwira ati si nyina ngaho buri gihe purense ndagiye kuko nakina uriko ko na Claude yigeze gusezera muri apire avuga ngo nakina abo bari bake mu kibuga ni bake yababitekereza baracyari bake bamaze kumenya agaciro ko kujya mu kibuga barimo barabibona bazi ko natajya mu kibuga kugira ngo zongere kugaragara ikipe mu rokrite bizagora gusa hari ikintu kibafasha nuko na kompetisi y'abantu ihari kugira ngo ba bantu babasunike bakure baze babasunike gusa ni ikintu amakipe akwiriye gutangira gutekerezaho cyane ku gutanga deba zajyaga ziba bakure ku buryo zongera kwa kurenga urwo zari ziriho ko kwiga ku mukinnyi kwiga kuri match ni ibintu bigiye kuba binini cyane na recruitment ubwo nge nari ndimo mvuga gatatu hari Senjobe ubwo kuri gatandatu muri axe bazanye Isayakubo yasubiye ni wabazagaruka tariki ya kabiri urumva yaratarakina nibwo agisinya yasubiye iwabo azaza tariki ya kabiri nuwo muri axe byanze bikunze azakina tuvuge wenda azakina na Samuel numvise ahubwo bashaka n'undi munyamahanga wundi wa kabiri inyuma ya Isayakubo kuri gatandatu hari Musanga Henry uyu murundi tubanye abanyamahanga Onesime Isayakubo ubwomborenga ni bamubura ni umunyamahanga tubonye Senjobe kuri gatatu ku Senjobe naza kicazwa na Christian nawe ubwo induru zizavuka cyane tubonye Musanga Henry babaye batanu tubonye Abedi ku munani bigira imana ukanyakanya ni muhajiri ku icumi ku ruhande rumwe hazajya hojera Joakia shampiyona misi iracyarimo ariko polisi iracyafite icyizere byanze bikunze ku rundi ruhande nta munyarwanda polisi ifite niba hojera azajya kuri karindwi nta munyarwanda polisi ifite kuri 11 bazashaka umunyamahanga cyangwa se bahashyire abo basangamo kuri atake Elija natsindwa teste aragaruka hajye ni ukuvuga ngo polisi urayireba ukabona umunyarwanda urimo ni Christian yabazanye ejo bundi na muhajiri bonyine ikintu kigaragara ni uko kandi noneho si ukuvuga ngo ni ku rwego rwa kafu no muri shampiyona ni ikintu kigaragara ko kizagora nagakomejeho nkavuga mu rwego ruri tekinike
ivuga ko bagomba kwerarisha deba ameza y'ibitekerezo yabo agomba kwaguka niko karakaba navuze secre yabo ya discussion ko igomba kwaguka nikikoreka ko iyo analyse ukoze mu kantu gatoya kegeranye irarimereye irarimereye kuko iyo bigarutse kwa banyirabyo nzi ko none anga bashaka kwikanga bafite liste ariko badafite ikipe ubu liste iriho abanyamahanga 10 kandi baracyashaka abana ushaka kufite liste abakinyi rwose ariko nta kipe ufite eh riya biba ibyo rero namwe mubwira nti kobera ya kongera kongera ameza ya deba kongera evaluation kongera ibyo bitekerezo ku ikipe bikure kwaguka bikiyongera aha niho uzasanga bavuga ngo dukeneye muri attaque reka dufate ngo Elijah ntiyajya hanze dukeneye ibitego Ogera nuko Yakubu kubera ari muri championa najye hanze najya hanze bazanira Rurangwa Mosi umaze match 5 adakina ahita kamba kamba ikipe ibibuza 3 ubutaha bahindure ikipe ibibuza 6 ubutaha bagarura Isa Yakubu nawa akine nko bavuye aho ngaho rero uri muravuga nkaho abakinyi ara ama machine ariko ni machine igeze aho ngaho igahagarara match competition international cyangwa na championnat hashobora kuba de blessure abakinyi bashobora kuvunika mukandi komeje kuvunika mu mutwe nka police yo mentali kabasature mentali yabika ikandura kubera yatanduje kwa kwadi yagombaga gukina kabona nta kinyo akinyo ndi umwuka mwuga ngira ngo uri gukuntu muri apel byageze muri championa akiri bararaka ibintu biracika bigeze wakiri batakivugana na numutoza biza kugeza nubwo bakiri mu kibuga nabo batangiye kuzana umwuka mubi iyo ni ya gestion sibyo ubwo no kuvuga ko ibyo byose ahantu byerekiza nuko uko byagenda kose sinzi ko ubwo nabo barashaka kugera mu matsinda mugiye bahushije amatsinda na championnat ariko yendereya n'imvune ariko ziyongera niyo myuka mu ari kugira ni hahandi bavuga ati polisi irongeye ibaye ya gatanu bakanyura ko bavuga polisi ni ya polisi ni ya polisi n'amafaranga yatanze n'amafaranga yatanze aho rero iyo mutari ibye neza aho ngo ikipe ishobora kwagwa burundu ubundi ngiye nka Eric Senjobe n'ubu ntaraza ngiye rwose nahita mwihorera Eric Senjobe ntaraza kuri gatatu byanze bikunze ntabwo ari umukinnyi uzaza ari hejuru ya Christian uyu Senjobe rero competition ya Sekafa izaba itariki 10 sibyo yego ejo ni itariki ya mbere kugeza kuri umunota abakinnyi bateganya kuzajya mu kibuga gukina nta nubwo ari cya kabiri harimo ari kina abana ba Interforce bafite nk'abakinnyi 10 gusa icyo ni kikwereka ko ikibazo kiraga kibazo kirahari wareso ejo irajya Sekafa ikubitwa nabi umutoza bahita bamwambura amasezerano adatoje na confederation ni ko morale tanye ubwo igwa yabakini attention precision ishobora kuba kitipe ngo ushobora kwisenya ushobora kujya muri precision wajyamo nabi bigatuma ya competition iri gutegura ishobora kugira gute kuba affecte na precision wakoze urayikoze uratsinzwe morale yaguye abayobozi ibiki mwuka mubira byutse igipande mu bakinnyi batangiye kuba agenda nyinisha uri arusha kanaka attention nubwo wangu ikipe nigira abafana na abafana ba mbere b'ikipe ni babakinnyi bayo nibo ba mbere bareka ama draw zabo nibo bahita batangira n'umwuka none se nk'ubu ngubu urabona Didier Deschamps ubu ngubu tuvugana kuri umunota vestiaire imeze nabi asa fugete we bari gushaka kumwirukana adatoje na kimwe cy'umunani kubera ukuntu baberewe nabi